Nizere ko umeze neza ukurikira ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Nongeye kugusuhuza nanizera ko umeze neza uri hose hirya no hino ku isi. Muramubona Karasira Aimable mu mwambaro udasanzwe, n'ubwa mbere tumwakiriye yambaye umwenda wa siporo ku gapira keza cyane ka Adidas. Karasira, karame amakuru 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 ni meza cyane. Namahoro. Namahoro. Uje mu kiganiro uvuye muri ka siporo cyangwa uri mu mwuka wa siporo muri no mezi? Ni muri mu mwuka wa siporo. Kubera siporo. Kubera za cani n'indi mikino tugenda dukurikira kuri televiziyo byatumye abantu benshi dukunda imikino, kubera ikipe y'u Rwanda yadushimishije igihe yakinaga na Togo. Ubwo byatumye rero abantu benshi twumva ko turi abasportifu. Ariko dusangiza ho gato cyane ririya joro u Rwanda rukina na Togo, abantu baraye hanze, abantu baraye bambaye amayesime. Wowe byari bimeze bite ririya joro? Oya, njye ntago nigeze, ntago ndirukurikira izindi, ntago najya ahantu abantu ngo nuko bahagiye. Ariko nabibonyemo igikorwa cyari cyiza. Abanyarwanda bagaragaje ko bari bakeneye ibyishimo, ibyishimo bituruka ku Mavubi. Kubera ko Amavubi yari yarabimye ibyishimo, byari bimaze kuba imikino igera muri ingahe uru Rwanda rudatsinda. U Rwanda rero gutsinda byatumye Abanyarwanda rwose bari batihangana. Ikindi bashobora kuba baragaragaje nuko batari bibi batifuzaga guma mu rugo, bwari uburyo bwo kwicirimba akanya gato ngo umuntu aba yiruhutse. Bari yiruhutse ijoro rimwe. Ubwo rero nibyo twavuga yuko byabaye. Kuri wowe ntago bacirembyeho nawe? Oya, ngiye ntago nacirembye, kuko ngiye guma mu rugo ndayimenyereye. Ntago n'ubuzima bwanjye hafi ya bwose bari guma mu rugo, ntago bikunze kunca intege cyane. None se ku ntsinzi y'Amavubi wowe ririya joro, kuri wowe nyine iriya ntsinzi yavuze iki? Waranezerewe? Byagenze bite nyine ririya joro? Oya, nta muntu utanezerwa. Ikipe y'igihugu ni ikipe y'igihugu, ni ya twese. Keretse yagize uyitirira, ariko ni ikipe y'igihugu. Buriya nk'uko nta muntu wanga igihugu cy'u Rwanda, nta n'umuntu wakwanga ikipe y'Amavubi, keretse ari umunyamahanga. Ubwo rero gihe byaranejeje cyane, ngira ngo abantu benshi byaratunejeje. Abanyarwanda bose nako si benshi, ni bose Abanyarwanda. Uyu munyarwanda wese wava akagera yarishimye kubera ko iriya ntsinzi yari intsinzi y'ikipe y'igihugu cyacu. Abasore bacu amaba Amavubi batsinda Togo. Ntabwo rero nari kujya gufana Togo ntazi n'ururimi rwo muri Togo. Urumva, birumvikana yuko nagomba gufana ikipe y'iwacu. Abantu batandukanye barimo na Sadate wanyu muri Rayon Sports bagiye bemera amafaranga agahimbaza musiki kuba ku bakinnyi b'Amavubi nyuma y'uriya mukino. Wowe nta kantu kawemereye watekereje guhereza abana bahungu? Oye, narinde kubitekereza, ariko nagiye kubona mbona ibaruwa isa nkaho ari incantege ivuga yuko gufasha Amavubi bisaba ugomba kwandika ibaruwa, ugomba kwerekana imyirondoro yawe, ugomba kuvuga umukinnyi ushaka gufasha uwo ari we. Mbona birimo za munyangire n'amatiku menshi. Mbona rero ntabivamo, ariko ubundi nari mfite gahunda nanjye yo gufasha Amavubi rwose. Washakaga gufasha Amavubi yose cyangwa hari umukinnyi runaka? Nari gufasha Amavubi yose. Nese kwandika byari bigutwaye iki? Oya, iyo bazanye ayo matiku yo kwandika usanga hari abo bashaka gukumira. Icyo gihe wenda nashobora no kwibaha ntibayemere, byahisemo kubyihorera. Wari gutanga bura, kuko abandi bagiye baba specified bakavuga ati twari gutanga amafaranga angana ngurike, profe wari gutanga wangahe buriya? Oya, nari gutanga ibihumbi magana atanu. Ibihumbi magana atanu byo gufasha ekipe? Byo gufasha ekipe. Wow. Ariko baje n'ubundi ushobora kugira gutya bageze i Kigali ugasangira nabo? Oya, ibyo baruwa ya Ferwafa na Minisiteri ya Siporo ni urucantege. Ntabwo we nuko utayibonye, niba warayibonye wareba ibirimo. Rero ziriya kondisiyo ntabwo umuntu yajya zimeze nko kujya kwaka akazi. Ntabwo umuntu yazikurikiza, cyane cyane ko hari n'amafaranga wowe ugiye gutanga. Iyo ugize amahirwe ukabona ikintu gituma utayatanga, ubu ugize amahirwe nyine. Buriya rero bafashije abantu benshi, bafashije abantu benshi bari gutanga, ariko bagononwa ku buryo abenshi ntawe bazaba hapi. Abenshi ntawe bazaba. Ese profe, nimba umukino warawukurikiye, ubona ari inde mukinnyi w'ibihe byose muri ibi bihe bya cane wahemba nk'umukinnyi mwiza? Umukinnyi w'u Rwanda cyangwa w'u Rwanda? Umukinnyi w'u Rwanda nabonye ni uwitwa Byiringiro Rage. Niwe mukinnyi nabonye wageze mu kibuga ahindura ibintu, naho abandi bose ni abantu bo kudefanda. Ubundi bafite defense ikomeye, ubundi ntibashobore kwataka ngo babe babone igitego cyangwa bacyubake. Ninde mukinnyi wavuga ati uyu mukinnyi ngewe rwose nabonye yarisha umukino?
ubwo turacyari kuri Togo turava kuri Togo tuza kuri Guinea kuri Togo oya bakinye neza nta wisha umukino bose bakinye bitanga nta wisha umukino reka tugiye kuri Guinea rera nayo yimye ibyishimo abanyarwanda abanyarwanda bari baraye babamba ya masume se challenge ya masume warayimenye oya ntayo namenye ni hari umusore wagiye hanze yambaye isume ubwo urwanda rwatsindaga Togo ku munsi wa mbere bituma abantu bose bambara amasume bashyira hanze mayisime ariko biza kurangira bitagenze neza ku mukino w'u Rwanda na Guinea ku mukino w'u Rwanda na Guinea wabibonye ute u Rwanda rwakinye ibyo rwashoboye gukina ariko rugaragaza ko umupira warwo kiri inyuma ntago bateguye neza nuvuga ngo Guinea yarabarushije hariya rero nk'umusportif ugenda byemera cyane nuvuga ngo bigomba guhisomo abantu abaterankunga baba b'umupira w'u Rwanda bakavuga yuko u Rwanda rufite aho rugejeje umupira ariko hari n'ibyo rukeneye kugeraho nuvuga ngo baba bateraga inkunga za Arsenal na Paris Saint-Germain babonye yuko ibyishimo tubibona ruko amavubi yaje yageze ku ntsinzi yariyo yose nibatera inkunga rero amavubi kuruta kujyana muri Paris Saint-Germain na Arsenal kuko nibyo byazatuma umupira wo mu Rwanda utera imbere aba umupira wo mu Rwanda se uburiki ubura kwa bawukunda bawukunda bafite ingufu urumva turaje gutera inkunga za Arsenal dusize ikipe y'igihugu yacu Rwanda dusize andi makipe ya muri division ya mbere ama club atandukanye ubwo se urumva dukunda umupira w'u Rwanda cyangwa dukunda umupira wo hanze n'ese ikibazo cyo mu bakinyi w'u Rwanda ni imibereho mibi n'imibereho mibi nayo iriho ntago babayeho neza cyane ugiranije n'abandi bakinyi bo hanze mu bindi bihugu ariko na nubwo byanganya kandi n'ama club bakinirana na economy y'igihugu bitangana oya ibyo ari byo byose ntago mama miliyoni dutanga muri za Arsenal no muri Paris Saint-Germain ni menshi cyane miliyoni zingahe z'amadolari bazishyize mu Rwanda ari cyo mu ma academy ari cyo zakubaka kubavuga ko umunya Maroc arbitre ari we watumye ekipe y'u Rwanda itahukana insinzwe nimba wararebaga umupira wemeranye nabo Oya uriya munyamaroke nta inkosa nari mwigeze akora. Biriya ni kitse abataza umupira. Buriya abantu harimo abakoresha amaranga mutima bagafana nyene abumbita barukurikira izindi. Kuriya mwarubitire nta hantu yigeze atanga ikarita nimwe atabibwiwe na VAR. Ruba ngo ku ikarita ya mbere cyambere cyo iyo aba ari umuntu ubogamiye ku Rwanda iriya karita itukura ntayo yari gutanga ngo ayihe abamunyagine wari wishe Tuyisenge Jacques. Cyo ni cyambere kandi nayo numva atarayitanze ayihe ayitanze ku bushake bwe kuko abantu bamenye yuko ubu ngubu kubera aho VAR yazi abantu bayobora umukino w'abarobitire bo kuri VAR baraguhamagara bakagusubaga gutelefona ukabona kugutwi uyu abaye umwe kuteri bakumva ijwi rirahamagaye arobitire akagenda akabaza ati se ibyo bintu byagenze gute mu byukuri bakamwereka amashusho akaza agafata icyemezo nuvuga ngo rero uko byagenze u Rwanda ni rwahandi rutashobora no kuzanatera imbere ho gatoya naho ngaho nuko iteka rushaka ibibazo ngo bararwanga barwibye ukibaze se kwiba u Rwanda bimaze iki kugize batibye kugi batibye Guinea yo yamaze iminota hafi 50 ninga iri gukina nta mukinyi bakina ari 10 ku bakinyi 11 nuvuga ngo rero u Rwanda ntago barwibye na gato ibyabaye ni ku mupira w'amaguru bivuga iyo umukinyi byari uwanyuma ugiye gutsinda yerekeza mu izamu ni kwa Olivier tugeze yerekeza mu izamu ayaba umuzamu cyangwa umudefenseri wa nyuma akamukoreraho ikosa kandi bigaragara ko umukinnyi yerekezaga ku nzira y'igitego ni ikarita itukura baganatera penalty yari mu rubuga rw'amahina cyangwa kufra iyo atari mu rubuga rw'amahina ariko binavugwa yuko uko bigaragara muri VAR atayamukozeho oya VAR none tsuriya mwarubitre wigeze ureba uwigeze ubona we yarabyitayeho ko yese atanga ikarita y'umuhondo ati nibatere ariko baramuhamagaye abashinzwe VAR abashinzwe VAR baramuhamagaye bamwereka kuri VAR rero VAR yabara amakamera menshi atandukanye nayo twebwe mu umupira batweretse nuvuga ngo VAR iyo bari barabyiboneye yuko Olivier yamwishe hanyuma se kuri wowe wabonye abanyarwanda basore b'abanyarwanda niki babuze kuri amukino kuko mba abanyarwanda ntabwo rwose nta nubwo abanyarwanda benshi bavuga yuko bitwaye neza byibuze ngo bibwe bavuga yuko batakinye umukino abanyarwanda bari babiteze ibyo nibyo byo kuri nyine ntago bakinye umukino nk'uwo bakinye kuri Togo urumva ntago batatse cyane kuri Togo byari ishiraniro ari ugupfa no gukira barataka ibitego birarumbuka
ariko mu mukino wahuje na Gineya Gineya yabarushije umupira bamaze gutanga ikarita ahubwo kugira ngo Gineya nibwo bongereye mu ndi mukinyi wa kabiri wa 12 mu gihe wakinaga ari 10 ni ukuvuga ngo rero Rwanda ari Rwanda ari umutoza warwo mashami bakwiriye kwiminjiramo agafu bakareba ibyo bakora kugira ngo umupira utere imbere kandi ni ugutegura amarushanwa hakiri kare ni ugutegura amarushanwa hakiri kare kandi ikipe yo mu Rwanda buri ya kipe yashobora no kwari yo wagira favori mu makipe yagomba gutwara cyane kuko ikipe y'u Rwanda yari iri gukina muri cyane nayo kipe hafi y'igihugu ya kane ni urumva mu gihe izindi ziri ari amakipe yose wagiye ubona hariya abakinnyi baho bakina mu ikipe y'igihugu baba ari nk'abane batatu abandi na abaprofesiyoneli u Rwanda rero rwakinishaga ikipe yarwo yuzuye bivuze ko dufite abakinnyi bake b'abanyarwanda bakina mu makipe yo hanze ikipe y'igihugu yose nubundi yari muri cyane ikipe y'igihugu hari amahirwe menshi yuko bagomba gutwara kino gikombe nta mpamvu bavuga igaragara yuko baba bataragitwaye ahubwo nayo bagaragaza ariko si prof ubona nkawe uyu munsi uramutsubaye tuvuge wenda ugize uruhare urwarirwe rwose mwifatwa ry'ibyemezo muri football yo mu Rwanda kuko abanyarwanda bagaragaza yuko bakwishima mu buryo budasanzwe baramutse babona insinzi ivuye kuri ekipe y'igihugu niki wakora kugira ngo abanyarwanda bone ibyo byishimo nati nashyira ingufu mu academy ma academy amakipe yose akagira ma academy abanyeshuri mu mayikoro primaire secondaire akaboneka amakipe menshi ya football n'amarushanwa menshi abahuza cyo giye byaba ari nka pepiniere byatuma abantu bazajya bavanamo abakinnyi bafite ukamaro bagira icyo batumarira dusanzwe tumenyereye yuko umugardien w'u Rwanda Kimenye Yves numwe mu bagardien beza dufite ndetse ni numwe nta nubwo natanye uvuga yuko numwe mu bagardien akarere gafite uyu munsi mu bagardien beza ariko abanyarwanda bamwe na bamwe muri comment ntabwo bishimiye igitego yatsinzwe nimba barabirebaga we yinjiye mu mukino atawukurikiye neza akurikira urukuta kwizera Riviera yapanze aho rero niho yahuye n'ikibazo nyine ahura kandi muri football niko bakora iyo ukoze ikosa baragukosora nta kundi baramukosoye rero bamukosoje igitego kuko yakoze ikosa kuri uyu mukino rero umukinnyi mwiza wabonye arinde umukino wahuje u Rwanda na Guinea umukinnyi mwiza mukinye mwiza se we yatwavuga ndera cyane nabwo ko nabonye bakinye kimwe kabisa ntabwo wavuga ngo nta mukinyi wigaragaje kuko nta ukazi zo gushaka ibitego bagize bashaka keta ari shoti rya muhajiri niryo nabonye giye kubita ku ipoto ariko abandi bose bakenaga kimwe ese ufana uwe mukinye ari mu Rwanda mu Rwanda nta mukinnyi mfana nkumva ni ikipe y'igihugu muri rusange ariko nta mukinnyi w'umwihariko nakubwira ngo ndamufana hanze fana Messi ubwo se Messi bihagaze gute muri Barcelona ameze neza aratsinda ibitego nta kibazo nicyo ukundira Messi oya Messi akina neza kandi Messi ubona yicisha bugufi cyane ntabwo ari umwirasi ntabwo ari umwiyemezi ugomba mugereranya na Cristiano Ronaldo nibyo nari ngiye kuvuga kuba ntabwo mwabyumva kimwe n'abafana ba Cristiano ni umwiyemezi gute bamwe bavuga yuko Cristiano ni umukozi ni hard worker arakora cyane aranitanga ni umwe mu bantu badafite n'amatatuwaje kugira ngo batange amaraso ni umwiyemezi gute kandi ari umwe mu bantu bagira bakora ibikorwa bya humanitarian oya gendeba mu kibuga ibyo ijya nyuma y'ikibuga ntago mu kibuga ubona ari umuntu w'umwiyemeza ariko mu gihe Messi we kandi Messi we akoresha ubwenge cyane kurusha ingufu zo mu z'amaguru ingufu ziri fizike ubwo rero giye Messi nyine nahisemo kumwikundira ariko nanamukundiye n'iriya kipe ya Barcelona kuko ntago iri ya Madrid ntago nkunze kuyifana buri yari nyikundira gusa Zinedine Zidane Zinedine Zidane niki wakundiye Zidane oya kubundi giye mu makipe y'igihugu uretse y'u Rwanda ubundi fana ikipe y'Ubufaransa ariko ukunda Ubufaransa cyane Ubufaransa oya nkunda ikipe y'igihugu yabo nta kindi kintu nkundira cy'Ubufaransa aha kubera iki ariyo kipe ukunda ku isi oya ni ikipe irimo abantu bavanze irimo abantu b'uruhu rutandukanye harimo abirabura harimo abarabu harimo
abazungu nyabazungu byose bigakore arumoni nziza cyane bagahuriza ku ikipe imwe ariko ya meritikara urumva ese uretse gukina karate se uracyakina oya ntago ngikina ntago ugikina bivuga ngo sport ukora ni yihoba sport nkora kenshi nkunda gukora aerobic ariko urabona muri iki gihe cya corona byahumiye kumira ari nta hantu tubona gukora sport sport do préférer kuri wowe ikunezeza ikubona abandi bari kuyikora ukumva akanyamuneza karaje ni yihe ufite sport ebyiri nuvuga ngo sport uge ndiba nkabona ishimishije ariko ntari kuyikora niyo bita box igipfunze box ndayikunda cyane kabisa nshobora no kubara iminsi ngaye ndi kwireba ntabwo njya nyihaga umukino wundi nkunda ndi kukina ni umukino bita kikeri kikeri numeze gute kikeri ni utukino no tubara utuntu dutambitse turiho abakinnyi none mugakiramo agapira mugakina mukubita imbere inyuma gutyo mugatsinda kiba ari ikibuga kimeze nk'umupira w'amaguru ariko muri gukinisha abakinnyi iyo niyo mikino ukunda Niyo mikino nkunda cyane. Umukino udakunda ariko abandi bakunda. Ni wowe. Uvuga ati uyu mukino ngiye ntago rwose rujeka yawe nyibona neza. Eh ahubwo ni football. Football. Football yo nyikunda kubera guhatana amarushanwa nkareba nti kanaka. Ikipe irakina n'iyindi ni derby ni amakipe y'igihugu ariko umupira rwose nshaka kumba kutawureba ahubwo nkirebera ibitego naho umupira kukina bari gucenganwa bitwara igihe gihe mbona bintwara umwanya kabisa kuko ni ibintu nashobora kubika mu mutwe ntabwo nakwibuka umupira uko wagenze n'ubu nkumbishubije inyuma bita byanga ntabwo ari nka filime mu gihe filime menya nti cyangwa umucuranze ntiyacuranze gutya indirimbo iyi akubita amapaya naya naho umupira byo wapi kabisa iyo igerageje gusubiza inyuma bigenda Oya ntabyo mbona. Nabwo nakwibuka ngo umukino watangiye gutya kugeza igice cya kagari. Oya ntabwo nabifata mu mutwe. Nabwo babifata mu mutwe. Ubona uyu munsi ariko hari abantu bavuga yuko umukino wa football uyoboye isi nabwo bemeranye nabo. Bashobora urega gye ntabwo ndirukurikira izindi. Ni nkuko bakubwira ngo gatolika ni iyoboye isi. Ngo Yesu ni uyoboye isi ibyo ngibyo gye ntabwo mbigenderaho ndeba ku giti cyanjye rero football ntabwo rwose. Nta umbwira ngo uhitamo box na football uje nakwirebera box ese nindi uyoboye isi ubundi kuri wo eh nindi uyoboye isi nawe ese wabwira ngo isi uyoboye nande none isi uyoboye oya isi uyoboye n'abantu banyuranye ibihugu binyuranye ariko nta muntu bavuga ngo umuntu ayoboye isi oya ibinge bavuga ngo Yesu ayoboye isi Yesu cyangwa bitewe n'uko umuntu abivuga cyangwa nyine imana kuri wowe oya ibyo ngibyo ntacyo mbiziho kabisa naba nkubeshye Nzu tekereza ko ibintu nyine biraho ngaho nyine mu kirere bigenda gusa biraho bigenda wewe uzagenda ure ko ari ukubuza biraho bigenda nta kindi ibyo nibyo bita spiritualism spirituel ntago nyijyanye njyamo cyane kubijyanye na roho ibyo ni ibindi bindi byo ni ibyo abantu bimagina usanga ari imaginary nta na kimwe kiriho ariko ubundi isi yobowe ahubwo n'abanyengufu abakora intwaro abacuruza za droge ababita za Illuminati niyo bayoboye isi no n'abantu ku giti cyabo rero bari bafite imiryango imwe n'imwe ba Rockefeller ba Bill Gates abo ngabo niyo bayoboye isi ese ibintu bya Illuminati ubukana byari bifite bikiza ndibuka tukira abana batubwira ngo runaka buriya mubona ntago ari we muntu mwari musanzwe mubona ndibuka bajyaga baduhingero za ba Beyonce bakabibwira ngo ntago ari bo twabonaga wasoma ku mazi wasoma ku mazi wowe Illuminati ubundi kuri wowe Illuminati kuri wowe nyine wowe ku bitekerezo byawe yibonote uyumva ute uyifata ute oya Illuminati ntago ari abantu banakoresha ni ibintu by'amasatanike cyane bya no kubeshya ahubwo ni group y'abantu ni nkuko kera habagaho abiru bo mu Rwanda cyangwa abacura bwenge n'abantu bake b'intura batoranyijwemo muri isi bitoranije bitewe n'ubumenyi bwinshi bafite bashaka kuyobora isi bonyine mu buryo bwo kuyobora isi bonyine rero bagahimba ibintu by'amamite ngo bafite amageni ngo bafite iki ariko ubundi mbona babaho ariko nta bintu by'amashitani cyangwa iki navuga ko bakorana nabyo ukaba rero utekereza nyine ko byaba donko bayobowe n'iki izo mbaraga zabo n'izi nimba atari imbaraga za satani nk'uko babivuga nawe nk'uko wari umaze kubivuga ibintu bya satani ni ibintu by'imana ni ibintu abantu bahimba mu by'ukuri ntago bibaho abaho icyiza n'ikibi gusa ahubwo
Imana na shitani ni nka infini ya matematike kuko bavuga ngo plus le fini muere infini. Ikibi cyose bakitira shitani ikaba ari muere infini wenda. Ikiza cyose sikaba plus le fini ari cyo Imana. Nuvuga ngo rero buri abantu iyo babuze uburyo basobanura ibintu byabo bakubwira yuko hari abo indi myuka igira ibafasha ariko iyo myuka baba bimagina ni imyuka y'imitekerano nibyo batekererezwa mu ntago ari byukuri. Nivyo ngivyo rero turi kugenda tugana no kumusozo prof tugana kumusozo utekereza ko abanyarwanda uyu munsi ubagushyize imbere y'abanyarwanda abakinnyi b'amavubi bagomba kugaruka Kigali uhuye nabo ekipe yose y'amavubi wabo ube butumwa harimo n'umutoza wabo mashami nabaho ubutumwa yuko bagira baragerageje ntacyo batwimye bafite ariko baracyafite urugendo rwinshi rw'ibyo gukora mu byukuri nta nababwira yuko bagerageje rwose ariko coach akagerageza ku buryo yahindura akivanamo mashami dusanzwe tuzi akaba mashami ugendera ku bitekerezo by'abafana nkari yashyizemo uwitwa Rage twabonye ko ibintu byahindutse akajya shyiramo abantu baba opportuniste bashaka gutsinda ibitego kuruta kudefanda cyane ko defense irakomeye ni defense yorebye yafi yose ya APR irakomeye cyane iyo nta wagira cyayivugaho ariko nanone gudefanda udatsinda ntacyo bivuze kuko buriya mu mupira ikingenze ni igitego nabashimira rero bakoze iyo bwabaga nubwo aho bagarukiriye atari heza cyane ukurikije uko basanzwe bakomeye nababwira nti karibu mu rwatubyaye ni bongere bamenye ko amarushanwa gihari ntibacika intege bakomereza aho ngaho. Reka dushimire cyane. Murakoze. Reka mbashimire cyane namwe nizere ko mwaryohewe na byinshi bijyanye n'imikino ndetse no kwidagadura ndetse twizere ko mukomeza kuduha ibitekerezo n'ubundi nk'uko bisanzwe. Yamahemba mirangi baberi yica mibice amina mabanga amenya mubine
nebo na mugasa nirikwa ko nange azandagiza nirikwa ko nayo azarangira kiti parle pepirira parle pe en vérité pepirira parle pe kiti parle pepirira parle pe en vérité pepirira parle pe Family, ripple, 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 ripple,